icyo navugaho ni uko gospel just be gukura kugenda yavuka ni byiza kugenda bikura turabiheruka muri ndibuka bitangira hari muri 2013 ibintu wabonaga ko bitaragira isura tutarakora isura yabyo aho bigana tugiye n'abanyatinya bavuga basaga n'abakiduhetse presque ijana ku ijana ariko ubu ngubu ubona ko abanyarwanda bari kubikora bakabigira ibyabo koko ikindi selection yakozwe mu buryo bwakozwe mubona ko byanyuze mu nzira yizewe kurushaho bashatse abantu bizewe bakora muri industry mu buryo butandukanye bagira uruhare mu kugira ngo bemeze mu bandi ubona ko habayemo gushyira mu gaciro koko hagashyirwa imbere kuvuga ngo kanaka ibikorwa nibyo ibyo byatuma ahaga award ubwanjye kuko nagize amahirwe yo kuboneka mu kanama kagize uruhare mu kuvuga icyo atekereza ko nkanjye nibwo ntemeye kongera kuba nominated ariko ni ikibuga muri kimwe nkurikije uburyo bagiye bakoresha n'abantu bo mu ngeri zose hari abaproducteur hari abanyamakuru hari abantu barangiye muri gospel muri rusange ubona ko kugeza kuri uyu munota kategori zimaze kugaragazwa kuko ntabwo bose baragaragazwa ku bwanjye urabona harabayeho gukurikiza ibikorwa by'umuntu kurenza uko waba ufite uko uziranye n'umuntu biziranyeho n'umuntu runaka muri 2013 zaje zitwa ngo Zion Awards kubera ko abantu muri Zion Temple bari benshi mu batsinze ubu ngibyo niko batari kubigenza ubona ko amatorero atandukanye abigaragaramo abantu bo mu nzego zitandukanye babigiramo uruhare kugira ngo tubone potential nyayo ikenewe y'umuntu wakoze kurushaho ubundi se hari uburyo bumva buri buhari bwo gukurikirana abahawe ibihembo nimba barabibyaje umusaruro cyangwa se nimba bararekeho guhanga ahubwo icyo ngicyo tugiha umukoro ategura kuza abandi icyo ni cyo kintu n'ubu ngubu urabona ko batatubwira bati umwaka ushize kanaka yabaye best male artist of the year cyangwa yabaye best muri kategori runaka baba bakabanza kwerekana bakavuga bati rero tugiye gutanga ibihembo ariko hari ababihawe bagutse mu buryo ubu n'ubu icyo ntikirakora ahubwo iyo niyo devoir ikomeye dukwiye guha abategura muri vuba batekereze kuvuga ngo n'undi uvuga ati ibi nta mpamvu yo kubijyamo agira iyo mpamvu batekerezweho bavuge bati nubwo nabipingaga ariko iyi ni impamvu yatuma mbijyamo kuko ni umurimo w'imana wagura abantu mu byo ubu n'ubu gospel ntidushyire hamwe ni icyo tuzahora tuvuga abakristo abarokore nimushyire hamwe mushyire imbaraga hamwe twe kwirebera mu mbago z'inkuta zabo dusengera nidushyira hamwe imbaraga tuzafata iki gihugu tukigeze kure hashoboka.